Yesu tanga mahoro. Amen. Abarusalo. Nimwabona hari abantu batwana nta mahoro abahari. Nimwabona umuntu yinjira umushumba akinjira abantu bakikanga. Ah ah, question mark. Ni kibazo. Muri we hagomba kuboneka mu Imana itanga ihesha abandi amahoro. Aho muri hose mugomba guhinduka abantu baha abandi amahoro. Icya kabiri. Wabwira ute ngo mu kagari nta mutekano uhari. Tanga amahoro. Nigeze kubwira bene data Kirehe amapfa yateye akazuba kaje. Babwire ntijya kubaho gitiri. Niwabona abantu nta mahoro bafite imvura yabuze uzabanza uhere mu rusengero nyobora. Uhere kuri jyewe n'abashumba ubanze dushake mu imvura. Nitwe. Tugomba guhindura ikirere. Nitwe. Tugomba gushyira tukanakuraho. Namuraga kugira ngo isi isigaye itwara abana b'Imana. Ugasanga abantu bamaze guhinduka. Nta muntu ugihagarara neza ngo azavuge ukuri ugendanye n'ijambo ry'Imana. Muratinya ibiki? Ibyo muhagazemo ni ibiki? Usanga umuntu aravanga. Uvanga. Yandikiye Abefeso kiriya gice cya mbere urupapuro rw'ijana na 194 kugira ngo mwihute ahera no ku murongo wa 15 bigeza hepfo ku murongo wa 21. Aya magambo ndayakunda aramfasha kandi ndagira ngo namwe abafashe kuko gufashwa ari ngombwa. Kwa Paulo yandikiye Abefeso icyo cya mbere murongo wa 15 kwibwirana twamaze kwibwirana ukomeze noneho rero n'ijambo ry'Imana turasoma mu izina rya Yesu. Nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda abera bose bashimira Imana urudaca ndabasabira uko senze kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko aheza mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagera izo twebwe iziha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ubutunzi z'ububasha bwayo bukomeye ziri izo yakoreye muri Kristo ubwo yamusuraga mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa uretse none no uretse muri iki gihe gusa ahubwo no mu bihe bizaza. Imana yacu tugire neza cyane. Amen. Haleluya. Amen. Aya magambo bitume amaso y'imitima yacu ahweze kugira ngo tumenye dusobanukirwe ubwishi bw'ubutunzi bw'Imana butagira akagero. Uhweza ni ikintu gikomeye cyane Imana ihereza abayizera. Ubu uyu munezero wanyu kwishima kwacu dufite aha ngaha tubyongere ko Imana ikora igikomeye hagati muri wowe no hagati muri jyewe amaso y'umutima birashoboka bafite aya maso ariko Imana iravuga ngo tugire ayandi maso atari aya ngaya kugira amaso y'umutima ayo maso y'umutima niyo akominikana n'amaso y'ijuru noneho bikaduha guheza tukamenya ubwishi bw'izi mbaraga nizo tugiye kuganira mu kanya gatoya. Izi mbaraga zisabwa nizo rero Paulo
yanditse avuga ngo izo yakoreye muri izi mbere na mbere izi hatwebwe abizeye Imana ishimwe bisobanurwa ngo hari umutungo ndenga kamera wicaye hagati muri twebwe uwo mutungo rero niwo nabasabira kugira ngo uwibikeho kuko nguwo waho uzajya hose uzawimukana kandi uyu mutungo ntusoreshwe sifa kwa Mungu rekada ntumenywa ni ibanga ry'umuntu ku giti cye ariko kandi tujya turusha mu butunzi ariko muri Kristo Yesu hari ikintu kibi kibitsemo nagira ngo mbifurize ubutunzi bwo muri Kristo Yesu ubwo nibwo bukwiriye buri wese ngo n'umutungo ndengakamere twahawe ariko ntabwo ndawumanuka ngo tubanze tuwinjiremo twumve uyu mutungo ndengakamere niho cya gihe wowe watangiye kwigisha mu gitondo uvuga ngo Yesu yaje aje kugira gute kuba umukozi uzakorera abantu yicisha bugufi muri Kristo ni nacyo cyatumye Yesu ashobora gufata amateka Abefeso gatatu manutse kuri uriya murongo wa cumi ajya gukubita rero ziriya mbaraga z'imyu imitwe itanu iriya yagiye guhonda ariyo myuka mibi abo dukirana nabo kuko twebwe tudafite iki twebwe tudakirana n'abafite umubiri w'inyama n'iki ahubwo dukirana n'abameze gute dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi imyuka mibi y'ahantu hehe iriya myuka mibi rero y'ahantu ho mu kirere muzajye muyicaho agakato muzamenye ibyo yakoreye ndagere wari umaze iminsi 21 muzamenye nanone umugabo wamanutse kugira ngo azaze kugira gute umutabara muzamenye nanone ko atahise asubira ahubwo yagumye hariya ngo itongera kugaruka izaburite kudagufata wowe kandi iriya nishinzwe gusobanuriza abana b'imana iriya myuka ntabwo ariyo turimo twigarukira ubwo ndagira ngo babwire guhabwa imbaraga ariko cyane cyane izi mbaraga zituma amaso y'imitima ashobora kubeza tukamenya ubwishi bw'imbaraga wewe haleluya ubwishi bw'imbaraga zitagira akagero iziha twebwe abamwizeye abera aha rero turiko ijambo rigendanye no guhabwa imbaraga izi mbaraga duhabwa bavandimwe ni imbaraga zitagereranywa kandi izi mbaraga zihabwa umuntu wese uri muri Kristo Yesu izo rero ziri muri Kristo Yesu nizo umwana w'umuntu ahabwa bivuye kuri wa mutima ufite amaso ahweza bavandimwe torero ry'Imana ayo maso ahweza ahanini Satani amaze kubona yuko ari umutungo twahawe n'Imana kuva kera dore ko buriya bavandi nshuti zanjye ijambo ni ikintu gikomeye nabibwiye bene data hirya hanga mu gatenga babwira ko nta kirengeje ijambo kuko ijambo ni igikorwa Imana yakoresheje mu kurema ibinyejana byatwangirije kuko nta cyabangirije Imana ahubwo Imana yakoresheje ijambo ishyiraho rero amateka y'ibihe noneho riremesha ibyo bihe nanone ijambo rirongera iremesha n'iby'iki gihe ijambo noneho ibitegura n'ibindi bihe bizaza bisobanurwa ngo rero muri ibyo byose Satani waza kuza ikimana muvunguriyeho ni umutungo ndengakamere yagendeye abera igendera umwana w'umuntu Satani yagendera avuga ngo rero tubanze twica amaso y'umutima w'umuntu niko kuvuga ngo nuramukuriye uzahweza iryo jambo se warizanye siko byarize hariya nimuramuka muriye kuri kiriya giti cyabujijwe amaso yagezagira gute mana yanjye ngaho rero mbere na mbere aho twatangiye gukubitikira noneho rero tumaze gukubitwa imana nayo rero igira gute babivuze ko inyuranye amaboko sifa kwa Mungu uko inyuranye amaboko ikuzimu baravuga ati ariko kandi ntimuzakunde ko umuntu aba ugomba gusobanuriza umwana w'umuntu tubanzike mu rwango n'amahane tubashyiremo inzika n'indurwe ntibazumvikane kandi tubatandukanye n'imana rurema birangije noneho rero uwa mbere aravuga ati ngewe rero kamere zazamuka zabanzikemo kamere kamera arasinya imbere ya satani kugira ngo mbega bizagere gute afate umwanya wa mbere kamera akizamuka agiye kubona ngo niki agiye kubona abona umusaraba wa Yesu ugeze gute uri aho ngaho haleluya hashimwe Yesu rero ngizo za mbaraga za mbere kamera abonye umusaraba ahita atemesha arahunga nta kindi cyica kamera n'umusaraba haleluya abageze ku musaraba
abamaze kugera ku musaraba niho kamera ibambwa. Umufilosofe w'umunyarwanda niwe uvuga ngo ingeso iraraba ntigira gute ntiwera ariko igeze ku musaraba irapfa ikarundi kwe ikarangira kuko nta kindi cyaboshye umusaraba nta kindi cyaboshye kamera atari umusaraba nshuti zanjye ku musaraba niho twambarira aha rero ku musaraba niho tuvana n'imbaraga haleluya icya mbere izo mbaraga twiha twembe abizera navuze ngo dinamos mu kigiriki iryo shaba ubundi harimo dinamo reka twe tujya kubidevelope twimanukire hariya rero nagira ngo mbaze mbereke akantu kamwe hari ibintu imbaraga zigeze kuresha iza mbere numvise umukozi w'imana atajya kuganira ibintu bigeze kuno ubundi iyo bimanutse ubivuga mu mibare burya nagukurikiye numva nanjye ndaryohewe sindavuga ibintu bitatu ndavuga ibintu bitanu kubera iki n'imana turemeye mu mibare dukorerwa mu mibare turiho mu mibare tujya ku mibare nitunava ku isi tuzavira mu isi mu mubare tuzapfa mu gihe cy'imibare kandi rero ku bintu bitatu icya mbere hari imbaraga ziva mu bwenge kandi ubwo bwenge ni ubwenge bwa kavukire burya mbere na mbere ubwenge twonka mu mashereka bavandimwe bw'ubwo bwenge kuko ubwo ngubwo nibwo buguhesha kumenya uburyo uzabana n'abandi amahoro bakavuga bati hariya hatuye abaturage abanaba babanye neza nta biyobyabwenge n'ibindi umuntu akamenya uburyo agomba gukontrolinga eriya atuyemo ni ubwenge bwa kavukire ubwenge bwa kavukire nanone buriya bwenge bwa kavukire nibwo buzashobora kukumenyesha niba pasiteri uyu nguyu afata neza niba nk'ibintu nanone kandi akabima nta mutima ukunze birimo harimo uburyarya akabiguha gutyo nyine ntabwo ari byo ugomba kumenya niba mu by'ukuri hari ukuboko kugukamira n'ukuboko kukwima ukuboko kukubwira yego kandi nta bihari ubwenge bw'akavukire ibyo rero ni ubwenge buvana hehe ku mana nabwo cya kabiri ubwenge duhabwa dukura mu ishuri buriya bwenge dukura mu ishuri nabwo buza buvanga n'ubwenge bw'akavukire nibwo buyobora amateka y'isi ntibuzajya kubona ukabona umuntu niba wamuhaye posite runaka ashoboye kuyimanajinga neza ayihagazemo neza ntabwo wagira za amadigiri n'amadigiri ngo wite bamwe uzabasanga bataye mu modoka hariya mu muhanda abandi uzabasanga nanone bari hariya bafite abagore beza mu kandi kanya niba wagize inshoreke bafite amazu ariko ntibayararamo kubera iki uko nta kontorori bafite sedone yamaze kononekana ashorewe na za mbaraga twamaze kuvuga hariya hejuru bumva yuko batakinezezwa n'iki n'ab'imana yabahaye bavana shimiye umugabo waje gushima ahangaha kiriya ni igipimo cy'imibereho myiza ariko ugasanga abagabo bamwe ntibakinyurwa kubita abagore babo nagira ngo mbabwire bagabo nagira ngo mu biganza wahawe ibi biganza byacu si amafaranga baturaga amasambu siporo mu biganza cy'imibereho myiza zanyu baturaga amasambu baturaga n'abaguha n'amafaranga biriya birashe ariko ntawe uguraga umugore w'umugabo n'uwiteka ibiganza byacu nta kindi imana yaduhaye ni uguhabwa abagore beza bazakurerera uzabana neza iyo byanze kujya umenya ko ari kwegera abandi imbere ni ukuvuga ngo ubugingo bwawe burangirira ahangaha ku isi hehe no kwibeshya ijuru niba ugikora kandi nibona hari ibibazo shika mukomere kwitwa umugabo ntabwo ari ukuriha ibyo wari ugomba kuriha icyo wemeye rero duhabwa n'imana haleluya ubwenge duhabwa n'imana imana iyo yaguhaye ubwenge haleluya ubwo bwonyine rero iyo buvanze n'ubwa kavukire n'ibindi ibyo bituma uhinduka umunyamumaro n'abantu bakakwifuza ntuzabona igihugu gifite umutekano hari ubwenge bwa kavukire bwo mu ishuri n'ubw'imana niho rero bavuga ngo runaka ni umunyamugisha turamukuraho umunyamugisha ugatanga umugisha kuko imana yakugize umugisha ibyo bigize izo rero iyo biteranye bibyara imbaraga noneho iyo twinjiye mu gakiza niho rero uza kumva ngo iziha mwebwe abera iri sezerano ihereza abera abamwizeye bari muri kirisito yesu bahabwa izi mbaraga zo gusobanukirwa hanyuma bakagira rero amaso y'umutima inshuti zanjye yewe ntacyo uzi kumva umuyoboro iteraniro mushya ukaza uri umushyitsi ntibabe bakubwira ati twabonye umuntu
umukozi w'Imana azaza asabwe batabimenye dore hirya hari andi ababwiye masaka niho nateraniye ku cyumweru ubundi mbwira niba uri muri korari uri na perezida wa korari uhereye ku wa mbere ugejeje ku cyumweru amasaha abiri ku munsi ni amasaha cumi n'ane ibikombe n'amasoda urayabuganije ntibigeze kuri 20 biteranye byose bigiye ahangaha nk'abantu baramasahani isahani uhere ku yambere ukageza ku minsi 30 amasahani 60 abantu bababare gahora bishyiraho ibikombe by'ibyaha abakora hirya hari nanone twakubisa ngo ndazafana n'ibindi kandi urajye tuzagira amaso y'umutima akweza ndabonaga amaso y'umutima tugere noneho rero hariya rero twihutishe izi mbaraga dukuraho muri iri jambo ni uruziga kubera icyo ari uruziga ni ukuvuga ngo iyo habaye ikibazo izi mbaraga ngo izo yakoreye muri Kristo Yesu ubwo yamuzuraga mu bapfuye bisobanuye ngo izi mbaraga izo yakoreye muri Kristo Yesu ubwo yamuzuraga mu bapfuye bisobanuye ngo ni imbaraga turaza kuhagera izi mbaraga yakoreye muri Kristo Yesu nizo yahaye iki abera bisobanuye ngo rero impamvu ari uruziga kwiyambarisha izi mbaraga za dinamo mwakoze muvuga umutungo ndengakamere umutungo utagereranywa imbaraga zikora ku bantu bizera harimo izina twahawe harimo izina twahawe bavandimwe ndagira ngo mbabwire ngo izina rya Yesu ni izina riteye ubwoba aho imiyaga yageze urarivuga imiyaga igahagarara aho ikirere cyamaze guhinduka uvuga izina rya Yesu ikirere kigahinduka iyo byamaze kubindi muzabibaza intumwa nanone bari mu bwato inyanja yasheze Yesu yarahagurutse byose biratuza no mu gihe cyawe no mu gihe cyanjye no mu gihe cyacu izina rya Yesu aho mwarikoresheje niba urishinja ko ritahinduye byose Imana ishimwe haleluya haleluya izina rya Yesu rero nguwo mugabane rero mbabwiye ndamubashingiye aya masaha mbaragije Yesu mbaragije Yesu iryo izina ryiza ridatetereza nyiraryo izina rihindura amateka kandi burya aho Yesu yageze birahinduka nawe Yesu ugera mu muryango bigahinduka abatagiraga ikintu bakagira nanone icyerekezo abatagiraga iyo bava bakagira nanone iki yewe data we izina rya Yesu ridukuye Kayonza rikatugeza Kicukiro Yesu aha rero impamvu ari uruziga ni ukuvuga ngo abahariya nanone Nyarugenge baraza bakavuga ngo mwami ntubyemere Kicukiro mwami ntubyemere aha hakurya Gasabo imipaka yose bati mwami ntubyemere tukwisabiye amahoro ni Yesu utanga amahoro ababuze amahoro nimwabona hari abantu barwana nta mahoro abahari nimwabona umuntu yinjira umushumba akinjira abantu bakikanga question mark ni ikibazo muri we hagomba kubonekamo imana itanga ihesha abandi amahoro aho muri hose mugomba guhinduka abantu baha abandi amahoro icya kabiri wabwira ute ngo mu kagari nta mutekano uhari tanga amahoro nigeze kubwira bene data kirehe amapfa yateye akazuba kaje babwire ntijya kubaho gitiri niwabona abantu nta mahoro bafite imvura yabuze uzabanza uhere mu rusengero nyobora uhere kuri jyewe n'abashumba ubanze dushake mu imvura nitwe tugomba guhindura ikirere nitwe tugomba gushyira tukanakuraho namuraga kugira ngo isi isigaye itwara abana b'imana ugasanga abantu bamaze guhinduka nta muntu ugihagarara neza ngo azavuga ukuri ugendanye n'ijambo ry'imana muratinya ibiki ibyo muhagazemo ni ibiki usanga umuntu aravanga kuvanga izo mbaraga zakorera hehe aho ni ngombwa igihugu kigira amahoro kuko kiri mu itorero kubera ko ntabwo twabyemera abagikunda tugomba gufunga amadefa mwami amahoro kandi nyakubahwa Mana nkuru nubwo uri Imana ibera hose icyarimwe uze uture mu Rwanda mbere najya agasenga ngo isange Nyagatare nimutse ndayibwira ngo twimukane Mana yanjye we ngo rero uyu munsi aha
Is it Turan and Naja Nabonava? Knife. Murija will eat Chayamo. I put the Jerambo. Have a Bobakum Shitsi, Muruba Guiman. I hope Bobakum Sango. Namasava Musango Hari. Those who have I Musang. Turn. Mukavashi Pasu. Mukim Kavasanga Kuma. Quench. Who could claim the Brava Nobu? Avan Womurika. Is the Baragari no music? You don't know how to manage to come out of it. Is the Baraka Zuzik? Is the terror moon who's come to Kurahoya Rari? That doesn't come from Motina, Naka, the Natal Shaban. Is the Nizam Baraka Shiraz the Kura? Is the Nizam Baraka Chasa Nizam Baraka and Nord is the Kuru? Is the Nizam Baraka? Eh? Ziramofi in Ganin. No, Rosika, Nimbaraka Zimofi. Yes, the other hand is the Kavanani Navita Piri, the Korumurimo. If you say, is very senior. If you put on the Kurazan, is it some Baraka? If you get to the Sikraha, is the Baraka Kanizia, which is the Kazamura, is only some Baraka and all the Hagarika, is a Zimira, you have come on with Queen Money, who gave it? There is a Sigrabuch. Is it some Baraka? How do you name? Is it Baraka? Is the Baraka Siasu in Nanwa? Nimbaraka Sisur. Someone who can go now, and even if they were that food. If they got a fair Zuka, is the Nizam Baraka Zonja Kuhamagari Taribo? Is the Nizam Baraka Zonja Kurema? Is the Nizam Baraka Zonja Kodja Musurizamun? Sikamakura Munhaja has to come and become Baraka. Not in Baraka Zabamri Christo Yasu. In Baraka Zizura. In Baraka Zizura. Yamavara Fuyame. Yamavara Fuyame. Muri Christo Yasu Trazuka. Is the news of Baraka Zizu? It's in an only is in Baraka Murajim Kakumu Sarab. Who gave it tongue as a Darby Kua? Abasin Karibari in Zahari, Bara Sinziri, Nibaraka Zizabut is Sinziris. Hallelujah. Nibaraka Sinzirisa, Murajim Kahari, Ugahera Amaza Kunese, Abayuda, Amaza Kucha Yohana, Isahara Jotino Honda Jagotekuma and Petro Banezer. I shall be told of you, Miss Marich Mato Chavai, but up to come over a sin. I don't know about the Mavi Hene. Mono Kurari Hokoya. Where, where? If you have a Navi Madavana, Haria, Kumafi, Ava Navi Madavana Senga, Bagirmano Avayuka Herode, Yoja Quata Kanano, the Kudango Visit Prefetor. I come as a Gusenga, Isimbaraga, Nijuru. Nijuru, whom the Sanger Sharita Kudaka is in heaven, Iman. And Harry Sanger Sharita, what was the Kuniku Buganesa? Mumunes, they don't have been heavy negative. And if you're Gabayibin, you're Gabayibin. Harry Sanger Sharita Kudaka is the Zoo. He got teachers in Zoo. In heaven, not only Kanyaganega. You're a mother Kunyaganega. Nijuru Barahu continuity, but take a matri. Bubango, Buba Hasiba Tavaj. Who could the hero the coin of the Christian Propeter? Oya man and whoever Petro Quapa, the Yohana Eragi, I could took a candidate Petro, none of him under the book, Uba Missa Hamagai, none of the Tumumun Hari, I did a defungus at Yohan, Sifa Kwamu, Nizuvaratuma, Nizuvaratuma, Varamanukara Murigereza, our city Kurkova to Minatana, Imbere in Himan and Himan. Abari bafunze igipangu, abari bafunze inzugi, abari bahagaze hari, undi ari mu minyururu, aho marayika yamanukiye iminyururu yose iradoka, Satani ntakabakambe. Oya ka, ntakabakambe. Icyakora nimudahagarara mu mwanya wanyu, ngo mugume mu kimwe, mugume muri rya zina, azaba arasa imyambi. Ariko nimuguma muri Kristo Yesu, Satani nta na kimwe. Icyo gihe, marayika araza akoma Petero, Petero nawe yirira tugera ngo amera nk'urota. Aramugira ati murikira byuka wambara ukwete baragenda ingabo zari zaho zose zirasinzira bari ku ijambo ku mbaraga zisinziriza ingabo imbaraga zisinziriza abazimu imbaraga zisinziriza b'abasirikare bari bagose Petero barasinzira bagenda ku cyugi hari iyo byakomeye iyo byakomeye inzugi zose zirikingura byose biribwiriza Imana ikinzira naho zitari Muhumure, wite kaza tu chirinzi. Hallelujah. Petra jeze hara rafukati. Mbonye yuko mwami mana. Yohereje umumarayika we. Kugira ngo asankure mu biganza bya Herode. Ereka twashyizwe mu biganza bya babanga.
ariko ni muhumuri ijuru rizamanuka nibakure mu biganza by'ababana kuko imbaraga z'abakwanga nizo nkeya kuruta imbaraga ziri mu ijuru zigukunda icy'ingenzi ni ukumenya umwanya wawe icya gatatu n'imbaraga zitigisa n'imbaraga zinyeganyeza zitigisa utigisa barabanyeganyije unyeganyijwe mu mutima kenshi waragayarize ariko ariya marira yo ndayemera ariya marira yo ndayemera kubera ko n'ibimana buryo w'imana ikunda imubikira amateka umunyamateka wese iramukandika muri zo imana niba ushaka muri litiro eshanu z'amarira izaguhonda ugera muri litiro ebyiri kuri litiro ya kabiri izongera gukubita ikintu kuri litiro ya gatatu niba ari litiro eshanu z'amarira imana iba ikeneye yuko amarira yawe niyuzura litiro eshanu igenda kubika icupa rigahinduka icyibutso amarira y'icyibutso ariya rero ntabwo satani ajya agira gute ntabwo ajya ayavogera aratemesha agahungu kuko we ntarira ibyo byararangiye ariko izi mbaraga zitigisa nagira ngo itorero ry'imana namwe mujye munyeganyeza ibyabanyeganyije kuko twahawe akanwa kavuga duhabwa akanwa gashyiraho duhabwa nanone kuvuga ngo icyo muzatesha umugisha kizahabwa umugisha kandi icyo muzavuma nimwafunga ikirere kizakinga nimwakinguza ikirere kizakinguka ibyo byose ni itegeko twahawe imbaraga zitigisa icyanyuma n'imbaraga izi mbaraga zikora iki icya mbere kuki izi mbaraga twazihawe yamushyize hejuru y'amazina yose haleluya ni imbaraga zitanga izina zihindura amazina zarangira izina rya kera ry'igisuzuguriro twagendanaga twagendanaga abitwaga amazina ingumba yose nakubwira bayita amazina umukene nawe agahabwa amazina ariko imushyira hejuru y'amazina yose kugira ngo azajye atanga izina yemwe abahawe amazina ntugatuze uko bukeye uko bwije irongera rigashyiraho irindi zina ihindura amazina igahindura igisuzuguriro igahindura icyicaro igahindura icyerekezo irakwambika icyo rero ni icya mbere iguhereza izina aho izina ryageze birahinduka ntibigukanga aho ngaho yazikaroba yarangiza akavuga ngo runaka ugasanga babitangaje bamara gutangaza izina icyo gihe izina itanga izina mukomerere muri byose yesu atanga izina n'imbaraga zitanga izina iyo izina ryaramutse ryururutse irandikwa rigashyirwa hariya bana ngizi izina izi mbaraga z'izina zikomoka ahangaha kuki rero tuzihabwa ikindi izi nizo zakijije umwami wacu ibisebe yemwe bakomeretse nabo izi mbaraga nizo zakijije umwami wacu ibisebe murabyibuka yuko cya gihe yari afite ikamba mu mutwe aterwa icumu yemwe abo abambikwa amakamba mugahondwa amaho mugaterwa amacumu y'amagambo mugakubitwa imisumari uko bukeye uko bwije mukarara mutaraye mukaramuka mutaramutse mugahura n'intambara z'uburyo bwose izi mbaraga nizo zamukijije ibitaro byo mu ijuru biramanuka bikora operasiyo kuri we bimusubiza umubiri yahoranye haleluya bisobanurwa ngo namwe bakomeretse mu ijuru hari ibitaro byomora nicyo cyatumye abaririmbyi bavuga ngo izatwomora ingoma ngo izatwomora ingoma uwo mwami watwitangiye si ko nasi mujya mutera se ngibi rero mu ijuru hari ibitaro biramanuka biramukorera operasiyo icyanyuma hariya zamuhaye ubutwari bwo kunyaga ifunguzo aha zimuha ubutwari n'imbaraga zinyaga n'imbaraga zijya gufata amateka zikanyaga twaranyazwe ariko izi mbaraga nimwongere namwe mujye gutera baba bateye mujye kuvanayo ibyanyu tujye kurembuzaho ibyacu imbaraga zinyaga yesu yanyaze satani ifunguzo azamukana utwari avuga ati dore nahawe ubutwari mu ijuru no mu isi ariko ibiriya byose ni wowe nanjye yabikoreraga mujye muguma muri ubwo butwari mugume muri ubwo bushobozi kuko imbaraga zinyaga ntabwo ushobora kunyaga narahawe iri jambo bishoboka biteze ngomba kuguma kwa data burya rimwe na rimwe hari n'igihe tunarwana tuvuga ngo ibintu ni runaka wabiteye mujye mumenya aho biva dore mu ijuru ntababwiye ngo ibyacu bitegurirwa mu ijuru ntabwo bitegurirwa ahangaha wayasimbukaga ari si ku murenge zino muri minisiteri bitegurirwa mu ijuru ijuru ni ryo rishyiraho ni ryo rikuraho izi mbaraga rero zinyaga ni imbaraga burya nanone
niba utinjuje niyo agushyizeho niba utabana neza niyo akwicaje Dawidi yari iki nubwo yari umwami amaze gutekereza yuko Imana yibuka ibyo Imana yakoze yibuka ubutayu yagenzemo yibuka yuko atarya gatangwaga yibuka byose arangije arugata none njyewe ndi mu nzu z'abami Imana iracyari mu ihema abwira abagore ati mba mwongere gusasa yatumaga nanone munsegura ntabwo nkiyuzuza yambura imyambaro ahari abwira abaririmbaga ati mureke kujya gucuranga bayoberwa ibibaye none murandirimbira kandi ituma mundirimbira naba nayigizeho ikibazo nimuhagarike kuririmba bajye kubona babona yiyambuye imyambaro y'ubwami ikamba rikugamo akuramo n'imyambaro y'ubwami igice cya Dawidi yaturushaga arangije aragenda yambara ibikunyara ajya kwikumbagaza ngo mwami wanjye umbabare dore ndi mu nzu z'ubwami nibutse ibyo wakoze burya kudatekereza amateka nibyo bituma muba abanyabyaha bigatuma tuba abanyabyaha bigatuma uhinduka ruharwa mu myizerere ariko iyo burya umuntu iyo udafite amateka niyo mpamvu nanone uzaruka itorero ariko umunyamateka wese yitondera byose kuko abaza aho Imana yamukuye yanga abaza aho Imana yabakuye ushikame mu gakiza mugume mu buntu bw'Imana kuko iriya Mana ni Imana y'ibambe niko Mose yabivuze ni Imana yibuka ni Imana igenderera abantu ni Imana igeranzura byose yarageze kiwe Dawidi abibonye uko nguko nibwo rero Imana imubwiye ngo ngo icyo narebaga rero ni umutima wawe none ubigenje uko nguko umva noneho aha upanze kuzanyubakira Imana imuha rero y'amasezerano yose dore umwana uzibyarira imbabazi zanjye ntizizamwomorokaho kandi naramuka nancumuyeho nzamuhanisha inkoni z'abantu kandi ntabwo izo mbabazi zizamwomoroka nk'izo nomore kuri Sawuli ubona gukuye imbere abandi bambwe imbere yacu burya ba Sawuli barahari ariko Uwiteka badukiza muri byose izi mbaraga rero zinyaga nizo ibyo twari turimo imbaraga zinyaga ugende mushipuze ibyanyu ntakagira ubibatwara Yesu wacu ari maso icyanyuma ni imbaraga zisura izi mbaraga zisura izi mbaraga zisura yewe nabaye ahantu twendaga ibitoki rimwe na rimwe iyo twashyiraga ibitoki mu muvure twarabyengaga bikaza gutema iyo byatemaga rero twagiraga gute twaramena murumva atari ikibazo birashoboka bamwe noneho tuve mu bitoki kuko njyewe nababwiye ibyo mu giturage wacu hirigira iyo twari turi aha rero ni mu mujyi mwebwe muracuruza abandi mugafatanya inguzanyo muri banki wagira ngo ushinze ibintu hariya abandi bakugukaho bikagira gute bikagenda ubwo nawe watemesheje wabyumvise aha ukagura amamodoka abiri atatu anatanu abandi bakageza mu icumi ugasigarana kuri ya yindi nayo kandi kuyigurira ipine n'intambara ukibaza ibyo ari byo bakakubwira ngo ndetse bamwe abahanuzi b'ibinyoma bakakubwira ngo ariko rero ngo izina ryawe ryatanzwe ikuzimu uw'imana nanone yagiriye neza bagatangira kumubwira ngo yagiye ikuzimu mukure amagambo oya hari n'abakire nanone imana igira neza bakabana n'uwiteka imana yabo bagakiranuka byazamuka ngo abantu bagiye ikuzimu muvandimwe uriri kubwira abantu ko runaka yagiye ikuzimu ko wahamenye we wagiye igihe cy'amagambo ntikirangire menya ibyawe runaka nawe yaramenye ibye hanyuma rero aha ngaha impamvu navugaga kuri izi mbaraga zizura nta handi dusubirizwa nta n'ahandi tujya kwicagira telefoni iyo yashyizemo umuriro tugira cyane tugashyira no muri purize ivuga ngo rero natwe tujya kubaza Imana Mana byavuye kuki byatewe n'iki kuki nababwiye ngo turwana n'imbaraga hari imbaraga zituma tutagera ku byo dushaka cyangwa cyane muri rimwe ndavuga ngo muri isi buze iki mubona amahane icyo nkeneye cyose simbera ko ndibona bisobanurwa ngo rero hari ibyo ashaka ko mbona ariko ndabibuze hari ibyo ashaka kugeraho none ndabyibwa ariko ndabyizera neza izi mbaraga zizura ni imbaraga zingarukanira ibyo nabuze iyo nagiye kwifatanya n'Uwiteka Imana yanjye ibitariho irabirema ibidahari irabiremeza ikabyita amazina niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma ikindi ntazagira ikigukanga ngo uhinde umushyitsi nta muryango n'umwe w'Uwiteka Imana yawe itaciyemo nta n'ikirenge kizajya kukurega ngo kigere mu rukiko rw'aho Imana yawe itigeze igera kuko nta rurimi na rumwe rurengeje ururimi w'Uwiteka Imana yahaye abayikunda ntibishoboka kubera iki kuko Imana yacu irazura niba ubona yuko wapfuye
niwana yuko wiheje wikwiheba muvandimwe imana igira neza bose kandi nawe nico gihe cyawe abaririmbye nigeze kumva niba ari mwebwe niba ari bandi ngo iyi niyo saha isaha y'umuntu igigerera umuntu icyo ashimira imana ni kimwe isaha yageze ntabwo izanyura kuri mwene data ntizanyura kwa pastor ntizanyura kuri kicukiro hari ntizanyura no kwa muze izamanuka direct imbere yanjye icyo gikugira na none cya kabiri nuko twese tuza amazina ituza amazina ntabwo ibyanjye bizayobera kwawe kandi ibyacu ntabwo bizayobera ahandi ibyahangaha ibyahano sejem ntabwo bizajya mu gatenga haleluya kandi ibyo mu muryango wawe usengera izi mbaraga zizura mureka zituzurira ibyo twabuze kuko birahari birahari reka tugaruke iwanyu ndabizi yuko kubacuruza iyo ibintu byose byamaze kugera hariya kuri customer bigomba kubanza kugera kuri duwani kugira ngo ubanze ubisorere ariko kandi hariho bimwe nanone baza gutinda hariya kubera yuko bitujuje ibyangombwa sinababwiza mbaraga ziri mu ijuru hari customer iri mu kirere iriya customer iri mu kirere duwani iri mu kirere abana b'imana natwe tugomba kujya kujyana impapuro tukajya kugomboza haleluya iriya customer iri mu kirere kare kuri byacu ubiteka akabazurira akabazurira akazura imbaraga zari zarabuze zikongera zikagaruka ngadirisha aya magambo kugira ngo muve mu bukonje niba mwari muri mu mbaraga nimwongere hosinge muzamuke umwami mu kirere mwigire hejuru rwose ntimukajye mu ntege nkeya kuko iyo dutinze mu mibiri bya cyane icyo gihe nibwo umwana w'umuntu yongera kwiteregida akiyobora mureke muyoborwe n'ijambo ry'imana kandi z'imbaraga z'umwuka wera twarazihawe warazihawe korera mu yego gukorera mu mubiri ni ngombwa igihe turi ahangaha hashobora no kuba naca umugara kuko none ngomba kuvuga ubutumwa nzi ko ejo hazasubira kandi ngomba no kuririmbira imana kuko uyu munsi ndabyemerewe ariko ejo sinzaba ngibishoboye kandi ngomba gukunda mwene data kuko uyu munsi ndagufite turamaranira iki turanganira iki kuko iminsi yo kubaho kwacu ntituzarenza 70 80 kandi niyo nageza muri 90 80 ibyo dupfa sibye inda ninde ushobora kuba yarya isahani yageze imyaka 90 ninde wama ya soda yageze imyaka 90 uzabirebesha amaso ntuzabikabakaba imana ibababarire mujye mu mwuka mujye mu mbaraga mwakire imbaraga imbaraga zihindura izo yakoreye muri kirisito yesu ubwo yamuzuraga mu bapfuye natwe abapfuye bari muri kirisito izatuzurane nawe bavandimwe ikindi mujye mugira ubwenge isi ntibashuke ni igiki cyiza kiri mu isi icyo mwabonye ni igiki ibibanezeza byo maso yanyu biryoheye isi ni ibi bamugasanga bamugasanga ntabwo bakinezezwa n'ijambo ry'imana uko bari mu nzu y'imana niko amaso abiheha aba yuzuye aho ngaho ngo uriya ni mwiza wowe salomo yigeze anyurwa yagize abagore bangahe 1000 na bangahe ibyo mbibwira rero ngo gusambana ni byiza ngenda arabihishure umuntu ujya gusambana burya ni nk'uko wagira ibyo gukagwa muri tuwarete yuzuye aho ni ibiki mwebwe ibyo mwabonye mu isi ni ibiki biryoshye icyo nabonye kiryoshye ni kimwe ijambo ry'imana no kubana n'abantu amahoro nibwo uzagirira umumaro wowe ku giti cyawe utigirira umumaro se uzagirira umumaro bandi umuryango wawe se imana ibafashe izi mbaraga zibahindure izi mbaraga zibakomeze kuko imana icyo ishaka irashaka wowe irashaka umutima wawe ntishaka ikintu ni wowe ikunze niwe wireba niwe wizi kandi uyigirira umumaro kuko ari wowe yashyizeho mu gihe cyawe kubera iki kubera ko nutayigira umumaro mu gihe cyawe ndibwira yuko akisi kagiye gushoka iki gihe nigeze kubwira bene data umuntu uzashora isi ni ukuvuga ukuri no gukiranuka niba mudakiranutse mukagenda muri ba manyanga ikirenge kimwe hanze ikindi mu nzu y'imana bizakunanira ninde wigeze utambikiza ngo bizamushobokere mubane mu mahoro mukundane muri byose mwubakane muri byose muri abanyarwanda mukunda igihugu cyanyu ngo imana yamuhaye ngo twasenze imana imuhaye amasezerano y'amerika imana imuhaye amasezerano y'uburayi nagira ngo mbabwire hari ni waba wibizi ni icyo gihugu ku isi kiruta u rwanda rwanyu aho turya ikigori ugasanga tuguwe neza aho uzanywa amata arahari ugasanga tuguwe neza ni igiki baza murabona uko musa mwebwe murabona uko musa murabona mudakeye
ukeshejwe n'ijambo ry'Imana. Uyu ni Yesu uri mu gihugu. Mwabibonye se? Nimuramuka uwigize agateba yorifu, uzara mu karenzi ijambo, ugatandukira ijambo, ukajya mu bindi, ugahemuka. Dore buriya ari mu ijuru. Mwabibonye? Nahita kubumva iby'amasezerano ye. Uzambwira ngo Imana impaye amasezerano yo kujya mu bindi bihugu, kereka ajye kuvuga ubutumwa. Nta gihugu kiryoshye mu Rwanda narakibonye. Ikindi cya gatatu, njyewe nabura nte kutagisengera ndi meya w'akarere. None buri wese asengera iwe, kandi usengera ibyo arwaye. Nibona ari bikeya bibwiye nde? Yabwiye Dawidi rwe biramuka bibaye bikeya nari kukongera n'ibindi. Ngo ariko ni iki cyatumye uhurwaho abanzi b'Uwiteka ngo bamutuke? None se niba iryo jambo risoma aha ngaha, kucyo uhurwaho abanzi b'Uwiteka ngo bamutuke? Wowe igihagararo cyawe ni ukuza n'ukundi, kandi sha yarakugaburiye, sha yarakwambitse, sha yakugiriye neza, sha yaguhaye n'inzu. Kugeza n'uyu munsi uri mu nzu y'Imana, uri umwe mu bantu bahemukiye Imana. Iguhamagaye kesha warayisuzuguye. Murabona iriya Mana yacu hari icyo bayigeranya nayo? Yomera utwiri kugakongora, iteye ubwoba, y'inyabuntu, y'inyamurava, itinda kurakara. Iyo yarakaye umujinya wayo ujya ukongezwa. Ya ikarimbura ikageza mu mworera, ni inyembaraga, ni inyamaboko. Icyo yasumiye nta na kimwe cyicika. Aya ya tujye gusenga Imana, reka ndekere aho ngaho. Ariko icyo nabasaba ni kimwe, mukumbuke mahari muri potoka. Mwibuke, mwibuke, mwibuke aho mwavuye, mwibuke imirimo ikomeye Imana yakoreye imbere yanyu, mwibuke ibikorwa byiza yakoreye imbere yawe, iby'amaso yawe yiboneye. Wongere ugaruke. Imana ntabwo yanga uwaguye, ahubwo Imana yanga uwaheranye, waheranywe n'ikibazo ukagitindamo hari. Imana ntiyanga umunyabyaha, ahubwo yanga icyaha kizingiye kuri wowe, kandi cyatumye ishyiraho iyindi mitwe itanu aribo baba ngaba, ni ukugira ngo baze bakukombore mu byaha, bakohore, wongere ube muzima. Noneho nurangiza ube umunyamumaro, ufitiye umumaro Imana, igihugu, umuryango, muri sosiyete urimo, nawe ugahinduka uwifujijwe. Uzi kubaho ngaho uzungurizwa umutwe, warigize agatebo. Nta n'umwe ukigukunda, igikundiro cyawe cyaragiye kubera yuko wataye Imana. Hindukirira Imana, kuko mu mihamagaro ujya biragorana. Ariko icyo Imana ireba ni ukongera kuvuga ngo mwami ndananiwe, none njya aho uri, ngwino none unyakire. Ngisoza rero nanjye ndaguhamagaye, wumva afite imvune zo mu mutima, naza aha ngaha tumusengera Imana. Urabyemera ko tugusengera? Rambura ikiganza cyawe. Yesu aguha imbaraga. Urakoze, mukomere Imana amashyi. Mbonye mwene Data, mbonye mwene Data, izi mbaraga zikubature mu byaha.